nk'uko tumaze kwibona rero mu masezerano yabereye i Versailles mu Bufaransa ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu mu 1919, ayo masezerano arangiza intambara ya mbere y'isi. Muri ayo masezerano twabonye ko imwe mu ngingo zari ziyagize, cyane cyane ingingo ya 22 yavugaga uko bizagendekera ibihugu cyangwa se intara byari byarigaruwe n'igihugu cy'Ubudage ndetse n'ibihugu byari byifatanyije n'Ubudage mu ntambara ya mbere y'isi byari bimaze gutsindwa. Icyo gihe rero duhereye kuri ya ngingo ya 22 twabonye haruguru, hashinzwe ibyo bise commission des mandats. Iyi raporo rero mureba imbere hano mubona ko handitseho library archive, C bivuga commission, hanyuma ziriya nimero M commission des mandats 85/1922. Ikaba iyi raporo yarakorewe i Geneve ku itariki ya 12 Mutarama cyangwa se ukwezi kwa mbere mu 1922. Nagira ngo rwose nkangurire buri muntu uwo ari we wese, cyane cyane yaba umunyarwanda cyangwa se undi muturage ukomoka mu bihugu byahoze biyoborwa n'ibihugu byatsinzwe mu ntambara ya mbere y'isi, nkumenyesha ko kuva natangira ubushakashatsi izi raporo nta bitabo by'amateka nigeze mbona bifite amakuru angana n'ari muri izi raporo. Nkaba nkangura buri muntu wese ko yajya mu bubiko bw'ibitabo cyangwa se bw'amaraporo y'umuryango w'abibumbye agashakamo aya maraporo akareba, ariko ngewe ndibanda ku Rwanda n'u Burundi. Muri iyi raporo rero nk'uko mubibona, Société des Nations, icyo gihe niko umuryango wa mbere washinzwe n'aya masezerano yo ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu mu 1919, niko wiswe kugira ngo hatazongeraho kuba intambara. Ntabwo bari bazi ko hazabaho intambara ya kabiri y'isi yose zabirenze iya mbere. Iyi raporo ikaba yarebaga ibyerekeranye na manda, bakavuga ngo ikora raporo yari yatanzwe mu muryango w'abibumbye w'icyo gihe, yarakozwe na komisiyo ntoya ishinzwe gushaka amakuru ku byerekeranye n'imiterere y'ibihugu n'abaturage n'intara byari mu gice cya manda ya B na C. Nk'uko nabibasobanuriye mbere rero, ibihugu byahozwe bikolonizwa n'Abadage babishyize mu bice bitatu. Hakabaho manda A, indagizo, umuntu yakwita indagizo mu rwego rwa A, indagizo mu rwego rwa B, n'ibihugu biri mu ndagizo mu rwego rwa C. Iyi rero raporo ikaba yibanda ku bihugu bya manda B na C. Kuki manda B na C? Nuko ibindi bihugu byari nk'ibyahoze nka za Turukiya byari muri manda A, byo bavuga ko bifite ubushobozi bwo kuba byakwiyobora, ibihugu bishinzwe nk'Ubwongereza n'ibindi bikabireberera gusa. Icyo nshaka kubereka hano ni iri jambo rivuga ngo, nk'uko mubibona byanditse mu Gifaransa, aho bibaye ngombwa nzajya nsoma mu Gifaransa nyuma nsobanura mu Kinyarwanda, cyangwa se imiti mbivuga mu Kinyarwanda iyo bitari ngombwa ko nsobanura kugira ngo tubone umwanya, ntabwo umuntu yabisoma byose. Monsieur le Président, Messieurs, dans votre séance du 10 octobre 1921, vous avez sur la proposition de votre président d'alors, le docteur Wellington Koo, adopté à l'unanimité la résolution suivante. Le Conseil de la Société des Nations
ayant envisagé le premier point mentionné dans l'annexe du rapport présenté en nom de la commission permanente des mandats par son président, le marquis Alberto Teodori, le 10 octobre 1921, a pris la résolution suivante. iyi baruwa nk'uko mubyumva ni ibaruwa yandikiye perezida w'umuryango w'abibumbye w'icyo gihe witwaga Dr Wellington Koo, akayandikirwa rero na komisiyo yishinzwe za manda nyine. Aravuga ati mu nama y'umuryango w'abibumbye ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 cyangwa se ukwakira mu 1921 ku gitekerezo cya perezida wari uyoboye w'icyo gihe witwaga Dr Wellington Koo, iyo nama yemeje ubwisanzure bwa bose ibi bikurikira. Umuryango w'abibumbye wemeje igice cya mbere cy'umugereka wa raporo bari bahawe na komisiyo ihoraho ishinzwe za manda, yari iyobowe n'umugabo witwa Alberto Teodori, yo ku itariki ya 10 z'ukwakira 1921 yafashe icyemezo gikurikira. Ubwo icyo cyemezo ni icyemezo cyafashwe n'umuryango w'abibumbye witwaga la Société des Nations, icyo gihe yasimbuwe na ONU. Niyo mpamvu ari mu rwego rw'amategeko ni ikintu gikomeye, kuko ibyemezo by'umuryango w'abibumbye ni bimwe mu bigize amategeko mpuzamahanga. Le président de la commission et deux de ses collègues sont priés de se constituer en sous-commission pour prendre des informations complètes sur la question du statut national des habitants des territoires sous mandat B et C. La sous-commission présentera un rapport préliminaire au conseil lors de la prochaine session. Muri iyo résolution no kuvuga ngo basabye ko perezida wa komisiyo na babiri mu bo bari bafatanyije muri iyo komisiyo ishinzwe manda bagomba gukora agakomisiyo gato ko kugira ngo bige neza ikibazo cy'ibihugu n'abaturage bashyizwe muri manda mu rwego rwa manda B na C. Iyo ako gakomisiyo kakazatanga raporo yayo yibanze mu nama y'umuryango w'abibumbye yakurikiraga. Akaba ari biravuga ati ni muri urwo rwego rero mwampaye iyo nshingano yo gukora yo kwiga icyo kibazo, nkaba ngiye kubereka. Ubwo ni president wa sous-commission uvuga, nkaba ngiye kubereka nyine ngiye kubereka iyo sous-commission yagezeho. Monsieur François, au terme de cette résolution, vous m'avez donc fait l'honneur de me charger de me constituer en sous-commission avec deux de mes collègues, la commission permanente des mandats, de prendre avec eux des informations complètes sur la question du statut national des habitants des territoires sous mandat B et C, et de vous présenter un rapport relatif aux résultats de notre enquête. Muni de ces instructions, j'ai prié mes deux collègues, M. Frère d'Andrade, M. Pierre Hortz, de vouloir bien m'accompagner à Paris, Londres et Bruxelles pour prendre auprès des gouvernements des puissances mandataires les renseignements qu'appelait votre résolution. Nous voulons aller là sur la cognine, il y a muri uwo perezida w'iriya sous-commission yifashishije uriya witwa frère umugabo witwa Frère d'Andrade na n'uriya mugabo witwa Pierre Hortz, kumuherekeza bakajya i Paris, bakajya i Londres, bakajya no mu Bubiligi kugira ngo bajye gushaka amakuru ku bihugu byari byahawe manda cyangwa se kuzayoborera umuryango w'abibumbye ibihugu byari mu gice cya manda B na C. Muri abo rero uriya mugabo witwa Andrade we yemeye kumuherekeza, ariko monsieur uriya mugabo witwa Hortz we yamubwiye ko adafite umwanya ariko azamufasha nibagera mu Bubiligi. Iyi raporo ntabwo nayisoma yose, mushobora kwibona kuri blog yanjye cyangwa se mukajya muri archive z'umuryango w'abibumbye cyangwa se mukazishaka no muri Google, biraboneka nta kibazo.
icyo nshakamo no kwerekamo ingingo z'ingenzi zerekeranye n'amateka y'u Rwanda n'u Burundi. Ndahibereka muri rusange. Hanyuma nk'ahariya nerekanye aho avuga ati ce travail préalable a facilité et abrégé considérablement notre tâche auprès des gouvernements britanniques, d'autant plus que les suggestions qui nous ont été soumises paraissaient à la fois très claires et tout à fait conformes à l'esprit de l'article 22 du pacte. Ni ukuvuga mbese muri urwo rugendo bagiyemo, muri raporo asobanura i Paris ko bahuye n'abakozi bo muri za minisiteri zishinzwe amakoloni, bajya mu Bubiligi, bajya no mu Bwongereza. Ariko ngiye muri raporo icyo nashaka kugeraho ni byerekeranye n'interuro. Pour rendre compte des renseignements recueillis, je me propose d'examiner en premier lieu la situation des habitants des territoires sous le mandat dit de type C. Ni ukuvuga ko kugira ngo atange icyitegererezo cy'ibyo yabashije kugeraho, ni uko arifuza kubanza kwerekana no gusuzuma ibyerekeranye n'ibihugu byashyizwe muri manda, mu bihugu bya manda C. Akerekana ko ngiye kuvuga mu gifaransa kugira ngo byumvikane, nimuzamuna byumva muzajye mwumva aho bituruka. Ibihugu byashyizwe muri manda C cyangwa se de type C, ce sont les territoires, pour citer le 6e alinéa de l'article 22 du pacte, tels que le sud-ouest africain et certaines îles du Pacifique austral, qui, par suite de la faible densité de leur population, de leur superficie restreinte, de leur éloignement des centres de civilisation, de leur contiguïté géographique du territoire du mandataire, ou d'autres circonstances, ne sauraient être mieux administrées que sous les lois du mandataire, comme une partie intégrante de son territoire, sous réserve des garanties prévues plus haut dans l'intérêt de la population indigène. Byumvikane neza. Interuro irakomeye cyane. Baravuga bati ibihugu byashyizwe mu cyiciro cya C ni intara, tubivanye ku murongo wa 6 w'ingingo ya 22 y'amasezerano ya Versailles ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 6 1919. Ni ibihugu nka Afurika y'Epfo y'Iburengerazuba witwa Namibia, ibirwa bimwe byo mu nyanja ya Pasifika iherereye mu majyepfo. Ibyo bihugu bikaba bituwe n'abaturage bake cyane, cyangwa se bikaba bifite ubuso ari uduhugu duto cyangwa se uturwa duto cyane, cyangwa se bikaba ari biherereye kure y'ibihugu byitwa ko bifite civilize cyangwa se bifite umuco w'abanyaburayi, cyangwa se bikaba ari ibihugu biri hagati, uduhugu duto turi hagati y'ibindi bihugu, cyangwa se bikaba biri muri hagati mu bindi bihugu biyoborwa n'ibihugu byahawe uburenganzira, byahawe indagizo hw'ibyo, cyangwa izindi mpamvu. Ibyo bihugu bikaba byayoborwa neza, biyoborewe mu mategeko y'igihugu kizaba cyahawe indagizo yo kubiyobora. Bishatse kuvuga yuko ibyo bihugu byo bizayoborwa hakurikijwe amategeko y'ibihugu bizaba byahawe indagizo byo kubiyobora, nk'aho byaba ari intara zigize ibyo bihugu. Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane. Ubwo nuvuga ngo Namibia yahawe Afurika y'Epfo, Afurika y'Epfo yayoboye Namibia, nk'aho Namibia ari imwe mu ntara za Afurika y'Epfo.
hano ari naho u Rwanda ruherereye. Les territoires placés sous mandat du type B sont au nombre de 6. ni ukuvuga ngo intara cyangwa se ibihugu byashyizwe mu rwego rwa B ni bitandatu. La Grande-Bretagne a été désignée comme puissance mandataire pour une partie du Togo, du Cameroun et de l'Est africain. Pour ces mandats, le gouvernement britannique a communiqué à la sous-commission les 3 considérations suivantes que je crois bien faire en les soumettant mon tour au Conseil de la Société des Nations. Hano muri iyi nteruro baravuga ko ibihugu byashyizwe mu rwego rw'igice cya B ari ibihugu bitandatu. Muri ibyo bitandatu hakaba harimo bitatu byahawe w'indagizo w'Ubwongereza. Muri ibyo byahawe w'indagizo w'Ubwongereza harimo icyo bita Afurika y'Iburasirazuba n'Itanganyika muri make, hanyuma igice cya Togo n'igice cya Cameroun. Kuko twibuke neza ko ikindi gice cya Togo cyahawe Ubufaransa, ikindi gice cya Cameroun kigahabwa Ubufaransa nacyo, hanyuma muri Afurika y'Iburasirazuba u Rwanda n'u Burundi nk'intara imwe bihabwa indagizo Ububiligi. Guverinoma y'Ubwongereza rero yavugaga ko yatanze ibitekerezo bitatu. Igitekerezo cya mbere ni ukuvuga ngo ko manda ubwayo nta kihindura ku bwenegihugu bw'abaturage batuye muri ibi bihugu. ni ukuvuga ko umunyakameruni, umunyatogo n'umunyatogo, umunyatanganyika n'umunyatanganyika, que là où des clauses spéciales étaient prévues relatives à l'administration des territoires sous mandat comme partie intégrante du territoire de la puissance mandataire, elles ne devaient pas affecter la nationalité des habitants non indigènes du territoire sous mandat. Que ces clauses spéciales ne devaient pas davantage toucher la nationalité des habitants indigènes des territoires. Donc voilà, muri make muri izi ngingo nuko Abongereza bavuga yuko ubwenegihugu bw'ibihugu Ubwongereza bwari bwahawe indagizo ntacyo bizahindura ku bwenegihugu bwabo. Impamvu babivuga nuko nk'Ababiligi cyangwa se n'abandi cyangwa se Abafaransa wasanga bamwe bavuga bati ubwenegihugu bw'abaturage bazitwara nk'Ababiligi cyangwa se bazaba Abanyarwanda cyangwa se Abarundi, ariko nyine kuko ibyo bihugu bitabaga byigenga ntabwo bashoboraga kugira ubwenegihugu bwemewe. Iyi raporo rero urugero ni nk'Ububiligi, le gouvernement belge enfin mandataire sur les territoires de Rwanda et du Rwanda, qui faisait partie autrefois de l'Est africain allemand, s'est arrêté aux conceptions suivantes. La question ne se pose pas pour les personnes de race blanche résidant dans les territoires du Rwanda ou Burundi, et ils sont un très petit nombre et garderont leur nationalité. Pour les populations indigènes, le problème peut être envisagé à un point de vue théorique et purement juridique, ou à un point de vue pratique si l'on devait absolument conférer à ces populations de nationalité proprement dite. Icyo bashaka kuvuga ku Babiligi bo baravuga bati kuri twebwe ku byerekerwa n'u Burundi ikibazo nta kibazo gihari cy'ubwenegihugu, abazungu bariyo bazahamana ubwenegihugu bwabo, niba ari Abadage n'Abadage, niba ari Abagereki n'Abagereki, niba ari Abarabu n'Abarabu. Hanyuma ku byerekeye abenegihugu wakwita nka basangwa butaka muri make mu Rwanda, abo Abanyarwanda n'Abarundi, ati ngibyo byo ni ikindi kibazo umuntu yareba. Umuntu ashobora kubaho ubwenegihugu mu rwego rw'ubufindo cyangwa se bikaba byakwigwa mu rwego rw'amategeko. Icyo gihe Ababiligi bo bavuga ko niba umunyarwanda cyangwa umurundi agombye kugira nationalité yazahabwa nationalité y'Uburundi, no nationalité y'igihugu cyahawe indagizo, nuvuga nationalité y'Ababiligi ku byerekeye Abanyarwanda n'Abarundi, cyangwa se nationalité y'Abafaransa ku byerekeye ibindi bice byahawe Ubufaransa cyangwa se y'Abongereza, ibintu nk'ibyo. Bona rero ko muri iyi raporo ya mbere byari ibitekerezo binyuranye byigaga uburyo ibihugu byatanzweho indagizo, mbese n'umuryango w'abibumbye warashyizwe icyo gihe muri ariya masezerano yo ku itariki
ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu 1919 yasinyiwe Versailles, amasezerano yo kurangiza intambara no gusinya itsindwa ry'Ubudage n'ibihugu byari byabafashije. Hanyuma on quoi on va couper la naturalisation, quant à la naturalisation d'Européens dans les territoires placés sous l'administration britannique, conformément à mandat B, il semble que dans l'état actuel de la législation britannique, cette naturalisation ne saurait avoir en tout cas qu'un caractère local et non impérial. Comme d'autre part, de graves objections administratives s'opposent à la multiplication des naturalisations locales à l'intérieur de l'Empire. Il semble que dans le cas de ces territoires, tout au moins, il devait y avoir aucune naturalisation d'Européens comme sujet britannique. L'important de faire remarquer toutefois que ces territoires diffèrent par exemple de l'ancien territoire du sud-ouest africain allemand, du fait que dans la pratique, presque tous les ressortissants ex-ennemis en ont disparu. La question de la naturalisation des habitants indigènes comme sujet britannique ne s'opposera probablement pas dans le cas des territoires soumis à l'administration britannique au terme du mandat B. Abongereza bavuga ko kubyerekeye naturalisation z'ibihugu z'abaturage n'uvuga bw'ubwenegihugu bw'Ubwongereza, ibihugu byari bimaze guhabwa indagizo Ubwongereza, icyo kibazo kitari ngombwa kuko abanyaburayi bazakomeza abanyaburayi, hanyuma abaturage bo muri ibyo bihugu bakomeza abaturage bo muri ibyo bihugu n'ubwo ibyo bihugu bitaba byigenga. Nk'uko mubibona rero, iyi raporo mushobora no kwibona kuri blog yanjye cyangwa se n'ushatse kuyisoma mu buryo burambuye. Ni imwe muri raporo ya mbere yakozwe. Murabona ko harimo hagiye bashyiramo imigereka myinshi, nk'umugereka wa 5 uvuga ku byerekeranye n'inama iyi komisiyo yagiranye n'ibihugu by'Ububiligi, ibyo bagiye bavugamo byose. Impamvu mbasaba kubisoma nuko iyo ubisomye mu buryo burambuye ubona neza uburyo abanyaburayi batekerezaga cyangwa se aho amateka yacu ibyemezo bimwe byagiye bifatwa bimwe, abantu bitirira abandi cyangwa se bakeka ko byafashwe n'abo byagiye bifatirwa muri izi komisiyo, ndetse hanyuma bikaza gushyirwa mu bikorwa mu Rwanda cyangwa se mu Burundi cyangwa se mu bindi bihugu. Ni nayo mpamvu amateka y'ibihugu byari sous mandat atandukanye cyane n'izindi koloni, kuko dukurikije urwego rw'amategeko ntabwo ushobora kuvuga ko u Rwanda n'u Burundi byabaye koloni y'Ububiligi, u Rwanda n'u Burundi byabaye koloni y'igihugu cy'Ubudage, kuko Ubudage bwasinyisha amasezerano umwami ahinduka umukozi w'Ubudage, ariko aho Ubudage butsindiwe, u Rwanda ibyo bihugu byashyizwe mu maboko y'umuryango w'abibumbye, hanyuma umuryango w'abibumbye ubiha indagizo w'ibihugu byitwa ko byagomba kubirera bikazabigeza ku majyambere, bikabiteza imbere kugira ngo ibihugu bibone kugera ku bwigenge busesuye. Iyi raporo rero nk'uko nabivugaga, mbona ko ni raporo ntabwo ari ndende cyane nk'izindi raporo zose tuzacishamo amaso, kuko ari raporo zimwe tuzasoma umurongo ku murongo, kuko nasanze ibintu byinshi birimo bituma tumenya neza, twumva neza amateka y'u Rwanda n'u Burundi. Ni raporo rero mubona ndende, ni raporo zikoze neza nk'uko nabibabwiye, zikoze neza cyane ku buryo harimo amakuru menshi tutigeze tubona mu bitabo byinshi by'amateka. Murakoze.